akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi nivugurura bwaje bukenewe rwose bube muri mitima yari yarabye bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi nivugurura bwaje bukenewe rwose nivugurura iyo rigeze mu mutima biga ibyaha byari byibasiye umuntu ubwo imibereho igahinduka mishya hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Reka twongere tubaramutse mwese abo turi kumwe muri uyu mwanya kuri uyu murongo twigiraho ijambo ry'Imana. Abadukurikiranye mwese tubaramukije mu izina rya Yesu. Uwo muri kumwe ni Sebutege Mishaeli, tugiye kwigana ijambo ry'Imana. Mbere yuko dukomeza, reka tubanze dusenge twiragize Imana. Data wa twese uri mu ijuru ryera, tugushimiye imbabazi zawe n'ubuntu bwawe byarushijeho kutwiyereka mu minsi yose tumaze, kandi ukarushaho kugenda utwiyereka uko bukeye n'uko bwije, ukaduhishurira ineza yawe n'ubuntu bwawe, izina ryawe ryera rihimbazwe. Rero mwami wacu, tugiye kwiga ijambo ryawe, dufashe turyumve kandi dusobanukirwe n'ijwi ryawe rivugiana natwe rinyuriye muri ryo hamwe n'ibibaho, kugira ngo bikangure imitima yacu bitwegereze intebe yawe y'ubuntu, kandi amazina yacu yandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Tubigusabye mu izina rya Yesu, amen. Reka noneho dukomeze twigire hamwe ijambo ry'Imana. Amagambo tugiye kuganirira hamwe muri uyu mwanya, tugiye kwigana ijambo ritubwira ngo mbese ubu ni gihe ki. Murumva neza ko ari ikibazo kibaza, ni ikibazo gisaba igisubizo. Ibintu byose umuntu akora muri ubu buzima na gahunda zose apanga abakeneye kugira ngo amenye igihe. Mu bintu bihenze ku isi biruta ibindi byose ni igihe. Ugomba kumenya igihe cy'ihinga, ugomba kumenya igihe cyo kubyuka, ugomba kumenya igihe cyo gukora, ugomba kumenya ibintu byose bikorerwa ku isi biyoborwa n'igihe. Mu byerekeranye n'iyobokamana, hari ubuhanuzi bwagiye buvuga iby'ibihe, hakavugwa ibihe, havuzwe igihe. Reka ntanga ibihe bikeya, wenda turi biri budufashe ku burufatiro. Hari igihe cyavuzwe Abisirayeli bagombaga kurangiza mu Egiputa, byari byarabwiwe Aburahamu. Aburahamu igihe yarari mu gihugu cye, yabwiwe ko abana be bataranavuka bazaba mu gihugu cy'abanyamahanga bakamara y'imyaka 400. Icyo gihe cyari kizwi, bari bakizi. Igihe Abisirayeli bari kumara ari abanyagano, bakongera bakavayo bakagaruka mu gihugu cyabo, icyo gihe cyari cyaravuzwe na Yeremiya. Yeremiya arabivuga, maze Daniyeli aravuga ngo yavuze aya magambo. Reka dufashe turigana ijambo ritubwira ngo mbese ubu ni gihe ki. Nta kintu cyiza nko kumenya igihe cyagenewe ibintu n'ibikwiriye kugikorerwamo. Noneho natwe tube mu gihe tuzi. Mu gice cya 9 cya Daniyeli aravuze ngo, murongo wa mbere, mu mwaka wa mbere wo ku ngoma ya Dariyo mwene Ahasuwerusi wo mu rubyaro rw'Abamedi wimitswe umwami w'igihugu cy'Abakarudaya, muri uwo mwaka wa mbere wo ku ngoma ye, jyewe Daniyeli nasomye ibitabo binsobanurira umubare w'imyaka i Yerusalemu hazamara hashenywe, ko ari imyaka 70. Byavuzwe n'ijambo ry'Uwiteka mu kanwa k'umuhanuzi Yeremiya. Mpanga amaso umwami wanjye, mushakisha gusenga no kwinginga, niyiriza ubusa, nambara ibigunira, nisiga ivu. Ariko icyo tugendereye ni umurongo wa kabiri, aho asobanuye ngo yasomye ibitabo amenye umubare Abisirayeli bari kumara ari abanyagano, bari kumara mu bihugu by'abandi. Rero amaze kumenya iyi mibare, abona imibare irajya gushira,
ariko aburi ibimenyetso bifatika byerekana ko Abisirayeli bagiye gutaha ko bagiye kuvayo mu gihugu cy'amahanga maze bagasubira iwabo. Ibi bintu byo kutamenya igihe bijya byicira abantu benshi cyane. Hari igihe abantu babaho umuntu agakora ibintu mu gihe kitari icyabyo. Haba umuhinzi agomba guhinga igihe cyihinga, kuko igihe nyuma y'igihe si igihe, kandi igihe mbere y'igihe nacyo si igihe, ahubwo igihe ni igihe ari mu mwanya wacyo. Niyo mpamvu dukwiriye gusobanukirwa neza ko igihe mbese mbivuze mu Giswahili navuga nti muda baada ya muda si muda, na muda kabla ya muda siyo muda. Nukuvuga ngo igihe ni igihe, ariko ni igihe gikoreshejwe mu mwanya wacyo. Igihe cyo kwiga ntabwo ari cyo gihe cyo gutaha, kandi igihe cyo gutaha si cyo gihe cyo kujya ku ishuri. Igihe cyo kujya kuryama si cyo gihe cyo kujya guhinga. Rero igihe cyose gifite umwanya wacyo. Ndetse umugaragu w'Imana Salomo yasobanuye ibyerekeranye n'igihe, aravuga ngo hari igihe cyo gutera amabuye, hari igihe cyo kuyarunda, hari igihe cyo kuyajugunya, hari igihe cyo kuyarunda, hari igihe cyo kubiba, hari igihe cyo gusarura. Ikibazo twe dufite muri uyu mwanya ni ikibazo kivuga ngo mbese ubu ni gihe ki? Ni gihe ki? Icyo gihe dushaka gusobanukirwa ni ikihe? Naho isi iteretse none, duhagaze mu yahe masaha? Igihe turi kuvuga ntabwo noneho ari cya gihe kivuga umwaka runaka, cyangwa kivuga igihe cy'imvura cyangwa igihe cy'izuba, ahubwo turashaka gusobanukirwa n'igihe duhagazemo mu masaha ya gihanuzi. Reka rero noneho dusome mu gitabo cya Habakuki. Habakuki adufasha kumva aya magambo akurikira. Habakuki avuga aya magambo, bambe Nahumu, Nahumu. Reka tubanze turebe Habakuki igice cya kabiri, umurongo wa kabiri. Maze Uwiteka aransubiza ati, andika ibyerekanwe ubigaragaze ku mbaho kugira ngo ubisomye abyihutire, kuko ibyerekanwe bifite igihe byategekewe, ntibizatinda kukigeraho kandi ntibizabeshya. Naho byatinda ubitegereze, kuko kuza ko bizaza ntibizahera. Mu by'ukuri umugaragu w'Imana Habakuki yeretswe iby'ibihe, maze arabwirwa ngo byandike, nurangize ubigaragaze ku mbaho. Ibi byerekanwe bizaza. Muri Bibiliya y'Igiswahili bakoresheje ijambo rikomeye cyane. Reka mbisome muri Bibiliya y'Igiswahili kugira ngo nibura buri muntu wese abashe kuryumva neza. Muri Habakuki kumve uko bivugitse mu zindi ndimi, kuko biradufasha kubyumva cyane. Aravuze ngo, yanditse aya magambo ngo, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Nukubwa ngo ni inkuru y'ubuhanuzi igomba gusobanuka neza, nkuko ijisho ryitegereza mu mazi rikareba n'ikiri hasi yari amazi meza, ni ko ubuhanuzi bugomba gusobanuka, abantu bagasobanukirwa neza n'igihe turimo. Igihe duhagazemo turi ryari, duhagaze he, turi muwuhe mwanya? Mbese abantu ntibabeho ngaho isi ari ikintu batoraguye kiraho gusa. Hari igihe abantu bajya bagenda ukumva bagiye mu banyabwenge ba siyanse, bavuga ngo isi irangije ngo za miliyari na za miliyari. Barakwiriye kuvuga batyo kuko batemera irema, ntibemera Imana. Ariko abemera ijambo ry'Imana tuzi ko irema rihari, kandi tuzi neza ko Imana ubwayo imaze icyaha kimaze kugera ku isi yashyizeho, yageneye isi iherezo. Isi imaze igeze ku iherezo, ariko iherezo isi igezeho rifite ibimenyetso bibiranga, si ukubigena, si umuntu uvuga ngo ni ngo yangwa ibimenye ngo isi irashaje gusa. Oya, hari iby'Imana ubwayo yavuze, ivugiye mu bahanuzi, ivugiye mu mwana wayo Yesu Kristo. Noneho ukavuga ugafata bya bindi byaso wasomye ukabihuza n'ibiri gukorwa, bikakwereka igihe urimo. Iki gihe cyakoreshejwe hano ni
n'isaha isaha isaha mu cyongereza bakoresheje watch n'isaha noneho ni igihe ureba ni isaha naho abaswahili bakoresheje ijambo rivuga ngo zamu ni igihe ni igihe buri kintu cyose kinazamu yake ikintu cyose kiba gifite izamu hari umwanya w'umuntu mbese ni byinjira binyuranamo none igihe cyo mu minsi y'imperuka gifite igihe cyacyo gitangirira kikagira igihe abana b'Imana biga bagahuza ibiriho bagahuza ibikorwa bakabihuza n'inyandiko bagasobanukirwa naho duhagaze ntabwo bari inyandiko igendereye kuduca intege no kutwihebesha ahubwo bari inyandiko igendereye kutwiteguza tugakora tugahinga tukiga tukarya tukanywa kuko inyandiko zitwereka ko ntabwo twareka gukora kubera ko dutegereje Yesu ntabwo twareka guhinga kubera ko dutegereje Yesu ahubwo hari uburyo bwo kubihuza kuko ijambo ry'Imana ritubwira amagambo akurikira ritubwira aya magambo iyo turi kwiga ibi byerekeranye no kwibaza ngo mbese ubu ni giheki ntabwo umugambi bari gushaka guhahamura ubwenge bw'abantu ngo nibura abantu bumve ko gahunda zabo zo kubaho bari bupfe mu gitondo bari bupfe nimugoroba birangiye oya ahubwo kora ibyawe imishinga yawe uyikore ariko umenye ko umushinga ukomeye cyane ari ukwitegura Yesu ukorere mu isi uzuko ingana ukore nk'umuntu wagiye gucuruza mu gihugu cy'abandi ukore uzi neza ko ugomba gutegura ibizaramba niyo mpamvu muri kino gitabo muri kino gitabo kiradufasha kubyumva cyane cyitangirira igice cya 8 umurongo wa 22 aravuze ngo isi kiriho ibiba nisarura n'imbeho n'ubushyuhe n'impeshi n'urugaryi namanywa n'injoro ntibizashira ibi byo gahunda yabyo izakomeza uko bisanzwe nukuvuga ngo isarura rizabaho abahinzi bazaba hari imbeho ubushyuhe impeshi urugaryi amanywa ijoro byo birakomeza ariko umuntu ugenzura ibihe agakurikirana ibihe akareba uko ibihe bisimburana uko bikurikirana hari isaha tugomba kureberaho iyo saha tureberaho ni iyihe ni isaha ya gihanuzi isaha ya gihanuzi igengwa n'ibihe ntabwo ari amasaha yo ku maboko cyangwa yo ku matelefone cyangwa yo ku nkuta ahubwo ni isaha iyoborwa n'ibibaho ni isaha iyoborwa n'ibibaho muri iyi saha iyoborwa n'ibibaho reka turebe uko Yesu we yabivuze Yesu abigishwe baramubajije ikibazo mu gitabo cya Matayo 23 baravuze batya bati oya 24 umurongo wa mbere Yesu asohoka mu rusengero akigenda abigishwa be baramusanga bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero arababaza ati ntimurebe ibyo byose ndababwira ukuri hatazasigara ibuye rigeretse kurindi ritajugunywe hasi yicaye ku musozi wa Elayono abigishwa baza aho hari biherereye baramubaza bati tubwire ibyo bizaba ryari n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'iki imperuka y'isi ni ikihe noneho bari bakeneye gusobanukirwa ngo bamenye igihe mwumve ijambo bakoresheje tubwire ibyo bizaba ryari n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'iki imperuka y'isi tubwire ibyo bizaba ryari bari bakeneye kumenya igihe ku bantu bakunda Imana ku bantu bafite ubwenge bakwiriye gusobanukirwa no kwifuza kuba mu gihe bazi kandi bakamenya kugihuza nibiriho Yesu yahise aho kubabwira itariki aho kubabwira umunsi yabatondaguriye ibizabaho najya kugaruka yasobanuye uko ibihugu bizabana intambara z'inzangano z'ibihugu n'ibindi ubwami n'ubundi yasobanuye ibyerekeranye n'ishyanga nirindi ubwoko n'ubundi gusubiranamo yasobanuye inzangano zizajya mu muryango ukundo mu muryango umugabo n'umugore n'abana batazahuza yasobanuye uburyo urukundo ruzakonja yasobanuye ibyerekeranye n'iyobokamana uko bizaba bihagaze aho abantu baziyitirira izina rye bagahindura amategeko bakiyita Yesu abatiyise Yesu bakiyita andi mazina akomeye kuko tubisoma muri Matayo 23 umurongo wa 7 ndetse ku murongo wa 8 ukageza ku murongo wa 11 Yesu abasobanurira
ukuntu hazaza biyita izina rye, abazaza bakora ibitangaza ariko bagendereye kuyobya, abazaza bakora ibindi bintu nabyo biri mu rutonde rw'ubuhanuzi. Ntabwo araho gusa Yesu yagarukiye, yabasobanuriye ihindagurika ry'ibyaremwe. Nta nubwo araho ngaho yagarukiye, yabasobanuriye amagambo y'indwara n'ibyorezo bizabaho. Reka mbisome muri Luka igice cya 21 ku murongo wa 10. Arongera arababwira ati ishyanga oya, reka duhere ku murongo wa 9. Ariko muzumva intambara n'imidugararo, ntimuzahagarika umutima kuko ibyo bikwiriye kubanza kubaho, ariko imperuka ntizahera kwisohora uwo mwanya. Arongera arababwira ati ishyanga rizatera irindi shyanga, n'ubwami butera ubundi bwami, kandi mu isi hamwe na hamwe hazaba ibishitsi bikomeye. Ntabwo ari ukuvuga ngo ku isi yose ibishitsi bizahibasira, ahubwo aravuze ngo hamwe na hamwe. Hari ubuhanuzi bwuzura mu gace kamwe, ubundi tukabimenya. Ubwuzuriye ahandi nabwo tukabimenya. Ntabwo ubugome buzabera hose rimwe, nta n'ubwo ubwicanyi buzabera hose rimwe, nta n'ubwo kwiyandarika no kwigira nabi bizabera hose rimwe. Ahubwo abantu bazajya basohoza ubuhanuzi mu gace kamwe, abandi babusohoze mu kandi. Arakomeje aravuze ngo kandi hazabaho inzara n'ibyorezo by'indwara, hazabaho n'ibitera ubwoba n'ibimenyetso bikomeye biva mu ijuru. Muri ibi bintu biteye ubwoba tumaze gusobanura, hari ibizaba hagati y'imiryango, hari ibizaba hagati y'ubutegetsi, hari ibizaba hagati mu mami yo ku isi, hari ibizaba mu bucuruzi bwo ku isi, hari ibizaba si nibyo gusa, hari ibizaba ndetse no mu byaremwe, ibishitsi, imiriro, imyuzure n'ibindi. Ibyo byose bizaba ari ibimenyetso byerekana igihe. Mu by'ukuri mu mvugo Yesu yakoresheje muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 43, handitse mu iri jambo ngo ariko ibi mubimenye, iyaba nyirurugo yamenyaga igicuku umujura azaziramo yabaye maso ntiyamukundiye gucukura inzu ye. Iyaba yamenyaga igicuku, aho niho mu Giswahili bakoresheje zamu, aho niho mu Cyongereza bakoresheje isaha yo gusoma. Rero isaha yo kugaruka kwa Yesu ihishwe mu bimenyetso. Mu by'ukuri ijambo ry'Imana ritwereka neza amagambo ari hano mu gitabo cya Yesaya. Turahasoma amagambo ari mu gice cya 21 umurongo wa 11. Ibihanurirwa iduma, hariho umpamagara ari Seyiri ati wamurinziwe ijoro rigeze he, wamurinziwe ijoro rigeze he. Umurinzi arasubiza ati bugiye gucya kandi bwongere bwire, nimushaka kubaza mubaze, nimuhindukire muze. Iri jambo muryumve neza, hariho umpamagara ari Seyiri wamurinziwe ijoro rigeze he. Ibyaha bigereranywa n'umwijima, gukiranirwa kugereranywa n'ijoro. Rero abantu bakwiriye gusobanukirwa iri joro rikomeza kuvugwa, iyi saha ya gihanuzi abantu bayisoma bate? Bayisoma kwa bakurikirana uko ibintu bihaye, uko ibintu bikurikirana, bakareba ibibera ku isi, bakareba ibibera mu nyanja, bakareba ibibera ku butaka, bakareba ibibera muri sosiyete y'umuryango w'abantu. Iyo ibyo bagiye bakabihuza n'inyandiko, basobanukirwa n'igihe barimo. Reka mwumve uko ibyanditswe byera byavuze mu gitabo kiri hano. Aravuze ngo mu bihamya umuzingo wa 3 ku rupapuro rwa 390 l'augmentation constante et obstinée de la méchanceté attirera promptement inévitablement sur les habitants des villes un châtiment presque universel, une épidémie des crimes jette d'épouvante dans le cœur des hommes les fraîchis et craignant Dieu. Aravuze ngo kwiyongera kw'ibibi, kwiyongera k'ubugome bizatuma mu buryo buhubu bwihuse kandi budashobora gukikirwa cyangwa gukumirwa, bizatuma mu migi
aho huzuramo ibihano bizasa n'ibihindutse rusange ku baturage. Hazaduka ibyorezo by'ubugome, abantu bazaba bagome ku buryo utekereza ko ari icyorezo. Bizatuma mu mitima y'abakunda Imana kandi n'abatekereza, si mu mitima y'abasenga gusa, ahubwo no mu mitima y'abazi gutekereza, bakibaza ku bintu impamvu zabyo n'ikibitera, ngo bizatuma mu mitima yabo haza ubwoba. La corruption qui règne actuellement est indescriptible. Ubugo kononekara kuri hubu nta nyandiko yashobora kugusobanura. Aho umugabo aho gufata ku ngufu kuzuye, aho abantu bambura, aho ubugome bwiyongera, aho abantu ari abahanga mu bujura, mu bugizi bwa nabi n'ibindi. Ibyaha biriho haba mu bucuruzi, haba mu mibanire y'abashakanye, haba mu rubyiruko, haba mu mico itandukanye, haba mu mibanire y'abantu n'abandi, birerekana ko hari icyorezo cy'ubugome. Icyorezo cy'ubugome, aho umuntu yica undi amuhoye ukwasa, aho umuntu akira ariko ntatinye kurya iby'umutindi w'umukene, ntatinye kumwambura, aho umuntu apfusha se na nyina abari kuzamurera akaba aribo bamwambura cyangwa bamwangaza, aho umuntu afatanya n'umugabo cyangwa umugore gushaka ibintu ariko yamara kubigwiza umwe, bamara kubigwiza umwe muri bo agashaka kwica mugenzi we, aho umwana usanze se na nyina bararushye bashaka ibintu, cyangwa umubyeyi we wamwihanganiye wamureza agacinshuro kugira ngo abeho, akaruha kugira ngo abeho, ajya yifuza ngo icyamuha agapfa akabona higamye, aho abantu urubyiruko rwa none rwahinduriwe rwahindukiriye mu biyobyabwenge, mu rumogi, mu nzoga zikarishye, mu itabi, muri za kokayine n'ibindi biteye ubwoba byinshi cyane, mu busambanyi n'ubusinzi byabaye intego, ibyo biratera abantu kubaho icyorezo cy'ubugome. Aravuze ngo chaque jour apporte de nouvelles révélations concernant les dissensions, la malhonnêteté et la fraude dans la politique. Buri munsi turabona amakuru yerekana uburyo umwiryane, uburyo ubutandame n'ubugoryi, uburyo guhemukirana muri za politique, abantu bagenda batanyurwa, boshya abana, bakoshya abaturage, bakoshya iki, babuze umuti washobora kuba nezeza, bafite amaso atarora ibyiza kuko biteretse mu mwanya wo kurora ibibi, maze bigatuma haba muri za politike zo ku isi, haba mu mwiryane yo mu miryango, haba abantu bafite ubupfura gito, kwambara ubusa, kwifata nabi, ubusambanyi, ubujura, ubuhemu, ubwambuzi, byahindutse intego. Chaque jour amène son cortège de relais, de violence et d'infraction à la loi, l'indifférence en face de la souffrance, d'attente brutaux et diabolique à la vie humaine. Aravuze ngo buri munsi urazana urutonde rubabaje rw'ubugome n'ihohotera, hari ukwica amategeko y'Imana, hari kwirengagiza imbabare ku buryo buteye ubwoba, hari imigambi mibi ya gisatani igendereye kumara no kurimburaho ubugingo bw'abana b'abantu. Chaque jour est témoin d'un accroissement de la folie, de meurtre et de suicide. Aravuze ngo buri munsi ni umuhamya wo kwiyongeranya k'ubugoryi, wo kwiyongera k'ubupfu n'ubwicanyi n'ibindi bibi bigenda bisimburana. Bana b'Imana, hepfo gato baravuze ngo imidugudu yubi iragenda irushaho gusa n'imidugudu y'i Sodomu n'i Gomora, iminsi mikuru yuzuriramo ibyaha, yuzuriramo gukiranirwa, aho abantu bagira iminsi mikuru yo gukora ibyaha, kwangiriza ubuzima bwabo n'intekerezo zabo, biragenda byiyongera buri munsi. Ubu abantu bigiza barakare, agitation et les divertissements, ubu abantu bigiza barakare, ntacyo wamukorera ngo anyurwe, uramuha ntanyurwa, ukora neza akabigaya, abana bigometse ku babyeyi,
abagore bigometse ku bagabo, abagabo babaye intavumera ku miryango yabo, abakozi bakigomeka kuri bashebuja, bashebuja bakaba bagahohotera abakozi babo. Isi sa nibuze ishusho irerekana ko ari isaha ya gihanuzi Yesu ari hafi. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abaroma igice cya 13, ijambo ry'Imana ritubwira aya magambo akomeye kandi akurikira. Ijambo ry'Imana ritubwira aya magambo mu gitabo cy'Abaroma, hari aya magambo akurikira agira ati, Abaroma 13 haranditse ngo nuko mujye mugenza mutyo, kuko muzi yuko igihe cyo gukanguka gisohoye rwose. Dore agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Ijoro rirakuze burenda gucya, nuko twiyambura imirimo y'umwijima twambara intwaro z'umucyo, tugenda n'ingeso nziza nk'abagenda mu mucyo, tutagira ibiganiro bibi, tudasinda, tudasambana, tudakora iby'isoni nke, tudatongana kandi tutagira ishyari, ahubwo mwambara umwami Yesu Kristo kandi ntimuhugwaho imibiri yanyu ngo ibone uko ikora ibyo yifuza. Mu by'ukuri muri iri joro ribi aho isi ihagaze nabi, ijambo riravuze hepfo, barakomeza baravuze ngo imidugudu ya none iragenda irushaho gusa ni Sodomu ni Gomora. Irari uburyagizwe intego, abenshi bafite irari ry'ubutunzi barashaka kubugeraho batarushye cyangwa badakoze, abandi barashaka ko ababyeyi babo bapfa ngo babazungure, abandi barashaka kwambara ngo baberwe nyamara ntacyo bagira, abandi barashaka gucyuza ubukwe buhenze kandi batagira ubutunzi, bagatwereza barangiza bakayarya bakayamara, ndetse bagasigara mu nzu y'ubukode, bakagenda bagafata n'amadeni, bagatira n'amazu yo gufata ingwate. Ibyo birerekana imperuka n'ubupfu n'ubusazi, ndetse hari ukwinezeza. Nubwo waba ufite byinshi, nubwo waba ufite amafaranga, ntabwo abantu bagwiriye guhugira muri lexi, ibintu byo kwinezeza byo kujya kwidamarika, wonona amafaranga, wonona ubuzima bwawe, wonona ubwenge bwawe, wonona iby'abandi. Ibyo birerekana ko uko kutamenya gushyira mu gaciro isaha ya gihanuzi. Iratwereka ngo turi ku musozo w'ibihe, hari ibintu by'abantu by'ubusumbane, aho abantu habaye amoko menshi uretse n'ayabatavukana. Hari n'amoko y'uko umuntu yaramutse, aho umuntu asuzugurira undi kwa areshya mu bintu, amafaranga afite, icyubahiro afite, bikatuma agira agaciro bitewe n'uko ari. Ibyo bitera bamwe kwisumbukuruza, rero bakaba bajura, babaragiza banki bakaziba, baragira inka z'abandi bakaziba, baragizwa ibiro bakangiriza, bajya gucuruza bakiba, bakiba imisoro cyangwa bakiba abaturage. Ibyo byose bikabagiraho ingaruka. Gukiranirwa guteye ubwoba kumaze kwiganza mu mitima, imbabare zirataka zitagira kirengera. Muzasomeye Yakobo igice cya 5 avuga ngo hari imiri ngo abasaruzi barataka, basaruye imirima y'abantu. Ntabwo ari imirima gusa, ahubwo hari abantu bataka bafite akababaro, kuko ibyo baruhiye nabo bakoreye nabo ba naho bagiye gukora bagira ngo babagoboke, bashora imbaraga zabo nk'igishoro maze bahabwa ibyo kurya. Abaswahili baravuga ngo mutaji wa maskini ni nguvu zake, igishoro cy'umukene ni imbaraga ze. Mutaji wa maskini ni nguvu zake, ariko iyo uwo icyo gishoro gikoresheje nabi, ukakijyana mu bujura, ukakijyana mu busambanyi, ukakijyana mu bitagira umumaro, ukagishora mu rumogi no mu biyobyabwenge, igishoro cyawe kirapfubye kandi nta mumaro bizakugiraho. Kubera ko abantu ba none kiri kugenda gishyirwa imbere ari ibigenda byambura abantu agaciro n'imbaraga n'ubwenge, turi mu gihe kibi aho ubuhanuzi buri kwiyungikanya buri kanya. Ntabwo iyo twiga bino si ukugira ngo amaso yacu yerekere ku bibi gusa, n'abeza barahari n'abatunganye barahari, ariko nk'uko impamvu Satani ateza akavuyo mu bwenge mu isi muri sosiyete, aba ari ukugira ngo intekerezo z'abantu zihugirane ze gutekereza ko Yesu ari hafi. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo agakiza kacu karatwegereye kuruta igihe twizereye. Reka twihute maze ijambo ry'Imana ridufashe. Aravuze ngo mu gihe cy'umwuzuro abantu bakoreshaga igihe cyabo cyose imbaraga zabo zose, bagakoresha imbaraga zabo
n'ubwenge bwabo ibyo bagezeho bakabisengaho gusenga Imana. Turi mu isaha aho ubwenge bwacu bugomba gukanguka, imbaraga zacu zigakanguka. Mu by'ukuri ijambo ry'Imana mu gitabo cyitwa Uwifuzwaga ibihe byose tubwiye ngo ku ipaji ya 636, isi yuzuye ubusambanyi, yuzuye ibinezeza by'ibyaha, isinziriye mu mutekano wo kurimbuka. Abantu barigiza kuri umunsi wo kugaruka kwa Yesu, barisekera imiburo, bavuga basekera ngo kuko ejo byari bimeze n'uyu munsi niko bimeze, ngo tuzakomeza twikorera ibyo twishake nk'uko n'ejo twabikoze. Ibi bitwiyeguriye tuzakomeza kubikora. Igihe abantu babaye abakobanyi, igihe abantu banga gusobanukirwa n'ukuri kw'ijambo ry'Imana, igihe abantu ari abibone b'abanyagasuzuguro batagira icyo bitaho, igihe umuntu wese ashaka amafaranga mu buryo bwiza na bubi kandi n'uyafite akanga kuyahaga no kunyurwa, igihe abantu bashaka kwiga no gukurikirana buri nkuru uretse Bibiliya, Yesu araje. Yesu araje. Dore mu isi hari ubwoba, mu isi hari uguhangayika, ibimenyetso biriyungikanye kitaraganya. Amateka arerekana neza yuko igicucu cyerekana iherezo cyamaze kiri hose, ndetse ushaka kubyitegereza yabibona. Umwuka w'Imana aravanwa ku isi buhoro buhoro. Ikibikurikira n'ikizabiranga ngiki, n'amahano ku nyanja no ku butaka, n'ukurigita kw'amata akomeye, ay'intambara n'ay'ubucuruzi, n'amahano ku isi. Hari imyuzure, hari imiraba, hari imiriro yiyadukiza, hari ugupfa kw'abantu kwiyadukiza utazi ikikuzanye, hari imisozi iriduka ikagwira abantu. Ninde wadusobanurira ibigiye kuba? Ni hehe hari umutekano? Ibihugu bikomeye byarokotse ibyo ni ibihe? Ibikenye byibasiwe kurusha ibindi byo ni ibihe? Ntabyo. Umwana w'umuntu ahuje n'undi ngorane, ahuje n'undi kibazo. Nukuri mu by'ukuri hasigaye rimwe gusa ifirimbi ikomeye y'Imana ikavuga, kandi itangazo rikomeye ryerekana ko isi igeze ku iherezo rigeze. Ariko bizabaho ryari? Ubwo buri mwana w'umuntu wese azaba amaze guhagarara neza mu idarapo ry'ibyo yahisemo. Ibyifuzo byawe n'imigambi yawe n'ubu maze guhagarara mu ibendera ry'amahitamo yawe, mu ibendera ry'ibyifuzo byawe, iherezo rizagera. Ntabwo icyo Imana itegereje ari uko abantu bose inzara ahantu hose inzara ihagera, intambara igera ahantu hose, imyuzuro igera ahantu hose, ahubwo uko turi kugenda dutambu dusiganwa n'ibihe tubisikana nabyo, buri wese aragenda agira aho ahagarara. Mu bihe bibi nk'ibi ngibi, aho indwara z'ibyorezo zigaragara, zimwe zari zizwi n'izitazwi, aho uburwayi bukomotse mu mirire, aho uburwayi bukomotse mu kwanduzanya, aho uburwayi bukomotse mu mico mibi, aho uburwayi bukomotse mu nyifato mbi n'ibindi, aho abantu bashoye umushinga wo kugira nabi n'uburiganya no guhemuka, aho umuntu adatinya kugirira nabundi cyangwa kumuhemukira, aho abagabo nyabagabo mu bihugu bitandukanye twitwa ngo twumva ngo nibyo byateye imbere, aho umuntu yicunda muhoye uruhu, aho umusore afata umukecuru w'imyaka 80, aho ibyaha biri kuva ku maso, isoni ziri kuva ku maso y'abantu neza neza nta soni, twumva ko mu bihugu bimwe by'amahanga abagiye bafatira abakobwa ku ngufu mu modoka, ababafatira abafata abarwayi mu bitaro bakabafata ku ngufu, abafata abanyeshuri ku ngufu. Ibi byaha n'aya mahano akozwa atya wabihanute? Ninde watubwira ibigiye kuba? Ni Yesu ugiye kugaruka. Hari aho dukwiriye gushakira ubwugamo harusha handi, kandi hatatubuza gukora, ntihatubuze kwita ku byacu, ntihatubuze guhinga no kugira ibindi dukora. Kuba muri Yesu bitubuza ibibi, ntibitubuza gukora. Icyakora bituma tudashyira umutima wacu ku by'isi ngo tuhubakire, cyangwa twumve ko arimo dutegereje agakiza. Twumva ari ibintu byahinduka kandi tukabaho, twumva ari ibintu twarwara twabaho tukabana na Yesu, twaba bazima twabaho tugakora tugakorana na Yesu, twaba turi mu rugendo twarukomeza kandi tukagendana na Yesu, twaba turyamye twasinzira kandi twakanguka tugakangukana na Yesu. Icyo tugomba kugisobanukirwa neza cyane. Navuze ngo akaga karaza gasatira isi buhoro buhoro, izuba rikomeze kurasa uko risanzwe, rikomeje kwerekana icyubahiro cy'Imana mu bicu, abantu bakomeje kurya no kunywa, abandi bakomeje kubiba no kubaka,
abashyingirwa bakomeza gushyingirwa n'abashyingira barabikomeje ibintu bikomeje uko byari bisanzwe ndetse abagura n'abarangura barakomeje abantu bakomeje kwikorera ibyo bashatse baragwana kandi bahirimburana bashaka imyanya y'ingenzi irushaho kuba myiza mu cyubahiro aravuze ngo abashaka ibinezeza barakomeje mu marushanwa y'amateatre bakomeje mu marushanwa yo gusiganwa bakomeje kwinjira muri za sare z'amarushanwa n'imikino no kwiyereka noneho hirya naho hari abantu babarakare hari abantu bahugiye mu bindi nabo byabatesheje umutwe ntibazi neza ku isaha yo kurangira kw'imbabazi yegereje kandi ku iherezo rya buri muntu wese rigiye gushyirwaho iherezo butazongera gusubirwaho ibyo byose Satani arabyitegereza akamenya kwigihe kiri bugufi la mobilize toute ses serviteurs pour séduire les hommes, les tromper, les absorber et les ensorceler jusqu'au moment où le jour de la grâce sera écoulé, où les portes de la miséricorde seront fermées pour toujours. Aravuze ngo Satani nawe abakozi be bose yabamobilije yabakanguye ubukangurambaga yabwongereye yakanguye abakozi be maze baragenda abohereza mu bantu ngo bajye kubayobya bababeshye babatere guhugirana ndetse rimwe na rimwe ngo aranabaroga mu bwenge kugira ngo igihe cy'agakiza kirangire urugi rw'imbabazi rukingwe by'iteka ryose bazakanguke babwiwe ngo birarangiye aho niho Satani azaha buri muntu wese uburenganzira ati ngaho shaka Imana byakomeye kandi azikurugi rw'imbabazi rwakinzwe bakundwa kandi banabimana muri uyu mwanya icyo dukeneye gusobanukirwa neza tugomba kwigira kubihe tugasobanukirwa ku isaha duhagazemo ari isaha ikomeye ni isaha buri wese akwiriye guha agaciro kandi ni isaha buri wese akwiriye kwifuza aho azaba by'iteka ryose ubuzima tubisikana nabwo buri munsi burategurira buri muntu wese aho azasoreza urugendo rwe hari igiho nomu yo kujyamo hari n'iziru ryo gutsindira Imana ihe buri wese kumva no gusobanukirwa kugira ngo muri iyi saha Satani akeneye abarimbukanwa nabo n'Imana ikeneye abizahesha izaha ubugingo buhoraho reka duhagarare munsi ibendera ry'umwami wacu duhagarare ukuri duhagarare gukiranuka duhagarare gukiranuka duhagarare ibyiza tubirengere kandi tubikore tubishyiremo n'uruhare twamagana ikibi tucyange dukoresheje ibintu bitatu kugishyigikiza kanwa kacu kugishyigikiza kugikora kugishyigikiza kugishungera ikibi tucyamagane tunyuri inzira zose zishoboka twomatane no gukiranuka mu izina rya Yesu amen akamaro kubutunga bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukene gose uwe muri mitima yari yarabye ugakize imibiri ya munze n'indwara akamaro k'ubutumwa bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukenewe gose nivugurura iyo rigeze mu mutima n'igidahaga ryibasi y'umuntu ubwo imibereho igahinduka mishya hashingwa umushinga wo kunezeza abandi